kandi Dumba uzankorera ishyano hari abasani bo munoza bari kunereta uzankorera ishyano kandi mwabaswera mu bantu bari codinga ejo mukambona navuyeyo mukazana buno mugoryi bwanyu nzabashaka abo mwese nzabaturitsa uzaskweza abanyu ntabwo ari kubaskweza abanyina because you know by the way Dumba I love you ndabikubwira byose baby aha n'ugutwika tuba tubashyira agasmile on your face mukavuga ngo mi ngo this is stupid people Dumba kuri ikigoryi turi comment ngiyo ndokurukire nguri ikigoryi man nta kintu tubivugaho. You know, let me say one thing, like rich auntie like me, you know, there is something I cannot give my time. You know what I'm saying? By the way, what the meaning of ikigoryi? Mwavu kumanyoko ani mwavu kutumbavu gasiya buri rimwe za ku cyaro fara nangabe wamwe nageraga kuri nuza ya TikTok nageraga kuri live ya TikTok yo ejo naho kuzijana na 50 y'amadolari 150 dollar rero nini ndakizana ndakibwira ati revayo mwuzana imihanda nkizana imihanda ya Instagram ewana kigenda kiyizamo kiza kidafite godi kiranyerera kigwa hasi kiranyerera kirizanga kiranyerera cyane nta godi cyambaye none bagitaye yahuza abere yambwiye Dumba aje ahangaha umuntu ukuza ahangaha n'umuntu ukuzi kuri Instagram hari umutipe noneho waje afite ibinyama like afite amafaranga ye afite almost aba followers 700 ahangaha Jamie aramubaza ati Sandra umumanyi ambwa ati ngenda muzi ambwa umuzi kuri TikTok cyangwa kuri Instagram ati muzi buri hamwe hose no kuri Instagram ndamuzi hehe njyewe umuntu nshobora gukuramo amafaranga nshobora kugura Instagram yanjye for what umuntu ushaka gukuramo amafaranga ntabwo ama Instagram anga n'ugutwika man kandi Biden nabonye ko n'abantu bakuze hariya kuri TikTok n'abagande gusa n'abatanzania n'abaki kandi Dumba uzankorera ishyano hari abasani bo munoza bari kunereta uzankorera ishyano kandi mwabaswera mu bantu bari codinga ejo mukambona navuyeyo mukazana buno mugoryi bwanyu nzabashaka abo mwese nzabaturitsa uzaskweza abanyu ntabwo ari kubaskweza abanyina because you know by the way Dumba I love you ndabikubwira byose baby aha n'ugutwika tuba tubashyira agasmile on your face mukavuga ngo mi ngo this is stupid people Dumba I want to speak English kuri ikigoryi turi comment ngiyo ndokurukire nguri ikigoryi man nta kintu tubivugaho. You know, let me say one thing, like rich auntie like me, you know, there is something I cannot give my time. You know what I'm saying? By the way, what the meaning of ikigoryi? Mwavu kumanyoko ani mwavu kutumbavu gasiya buri rimwe za ku cyaro fara nangabe wamwe nguri cyiza rata harukuye nguri cyiza. Oh, thank you. Gicucu karayivuga kararangiye sana ndarushye ngiye kwigira kamarayika kuri TikTok ariko se TikTok urakumbuga niyo mpamvu dutwika niyo dukorera amafaranga tumeze nk'aba bad black nugwicara hanga gutwika abundi amafaranga 500 1000 zikinjira urakina wowe
Mm. Mm. Ah, akarayivu kararangiye bye. Kati tugere no ku TikTok. Giye kujya kuri ariko uzi ko kuri TikTok ndi star wata superstar bataba ntapfa kubone kugaragara. N'abantu beyo bakwetaga. Abantu bo Aya TikTok Instagram bagomba barakuroze. TikTok bagomba kumenya uko nguko superstar uzutwika man. Ndashaka kuzavu ujya kuba kuri TikTok kubera ko I cannot like gift you. So I want you to go on TikTok nkwicishe gift mabere. Ahanga na badge ufite. Genda ushake gift ntuzajya uba ufite gifts wumva ko ufite gift y'amadolari 200 uzajya umbwira ati nze TikTok nze nicareho iminota 5 uyamije. Dumba, do you know like nshobora kugiftinga abantu almost like 500 kwizina ry'Imana. Fata Janine, uzafate Janine nawe n'abandi bantu babakire mu mamabware live nze live y'iminota 15 mu yang giftinga ngende. Ega ni Dumba my friend ntabwo ari inzererezi. TikTok ni ngewe. Dumba urabizi Lion zino Lion bohereza ya zirimo iyo ngewe yo nyiguze nyigura ibihumbi 5 by'ahangaha 5 almost 600. That's 600. Ndashaka kuzaza kuri live on TikTok nkwereke ubundi tubereke Dumba ninde mabere y'abanyina. Who's Dumba? Nzagufasha one time. Nzaza matwikire inzaza w'iminota. No, kuri live yawe njye nta ushaka kugiftinga njye nashaka kuzakora live nzakora live yanjye y'iminota nk'15 muze mu amafaranga ngende wallahi kandi ngicyo ndagikoreye bro urabizi ndakubana nagukunda pe wamagare baje nini wamagare ubundi bukire bugore bw'ubukire buzaze bubwiye ati Dumba afite live for 15 minutes. Trust me haba ndahari yiyerega ibigo ryunguma mbibwira ko hahiye ntabwo byumva. Aba bantu rero rekana nababwiza no kuri before live ending Dumba umwanya wanyu Dumba like for really nta badge afite you know araba entertaininga ikintu mu mwishyura n'umunwa gusa. Dumba ngwino kuri TikTok wala ubahaye like umwanya wawe because like even they can gift you ushobora kubonamo amafaranga ahangaho ba entertainingira for free and mukazara muragaswera ntago turabakine first of all. Bye babwiye Imana barabizi ariko abantu muri comment babizi ko Dumba ari kuri big deal man